Ahubwo nanjye ntuzamvemo, bazi ko nkura mu biro. Wanyumvise? Umva buretse gato. Ariko sha uri muzima ubundi. Mbese ibyo mwana kubibona? Ese ko mushyira. Mbese bicetse. Komeza cyangwa ujye uvuga niba utabishobora. Ngaho mbwira. Ubushize twavuganye ngo iki? Umugabo wanjye ari he? Wowe ndi kubaza. Twari mu rugendo rutoroshye, buriya iyo umuntu ari guhiga umwanzi ni ibintu biba bikomeye cyane, bigomba kugira ubushishozi bwinshi kandi n'ubwitange. Cheers! Azima koko. Everybody well. Neza nta Tumeze neza hano turi hafi no kubona akabebe. Ni byiza. Soko umuntu utishimye bimeze bite? Ariko nta kibazo mfite meze. Amakuru buri munsi. Ni rwose. Ankanga ntera ubwoba. Yego niwe. Fande. Umuntu uyu muntu ntago ari sara. Mumbabare musigane ko ngenge. Kumbi yambazaga ibintu azi. Ugira vuba. Wa mukobwa macyari kumwe. Ngo iki se? Bambaze iki?